inama y'umunsi. Muri ubu buzima tubaho twigengesereye ngo tutagira uwo tubabaza, dushaka gushimisha buri wese. Ariko uyu munsi ndashaka kukwereka uburyo iyo ushaka gushimisha buri wese birangira nta n'umwe wishimye ndetse nawe ubwawe. Ni umwami wayoboraga umujyi witwa Benares cyangwa se Benares, aha ni mu majyaruguru y'igihugu cy'Ubuhinde. Umwe mu bakozi bari bagize iyo nteko yari iyobowe n'umwami yitwaga Royal Price Maker, niwe wari ushinzwe ibiciro by'ikintu cyari cyo cyose umwami yabaga ashaka kugura cyangwa se kugurisha. Yari umugabo w'umunyakuri cyane, ndetse ntiyashakaga, yewe ntiyashoboraga na rimwe kugura cyangwa se kugurisha ikintu ku mafaranga menshi kandi abona atagikwiriye. Ibi wowe ushobora kumva ari byiza ndetse wabimushimira, ariko umwami we nyamara ntiyigeze abikunda na gato, kuko kugira ubunyangamugayo bwinshi muri business rimwe na rimwe usanga bidacuruza. Umwami akabona uwo mu price maker cyangwa uwo mujya n'agaciro we ukuri kwe kwinshi gushobora gutuma atadilinga za dilu zikaze ngo bagure ibintu kuri make cyane ariko babigurishe kuri menshi cyane, bityo umwami yunguke abone inyungu yumva yifuza. Abitekerejeho neza abona igihe kigeze ngo amuhindura ashaka undi. Ubwo umwami arabikora, ashaka undi mu price maker, ahindura wa mujya n'agaciro we amusimbuza undi, amusimbuza umusore wari ukiri muto cyane mwiza w'igikundiro. Amubonye ku maso yumva aramukunze ati uyu nguyu yabasha gucuruza, ureke wa mutesi nari mfite. Umusore mushya ubonye akazi bwami yazanye amashagaga adasanzwe, yaje nta mikino, ati njye akazi ni akazi ngomba gukora neza uko nshoboye byanze bikunze. Umwami akanyurwa, yari umutipu uzi guciririkanwa uhenda cyane ku buryo cya kintu watekerezaga ko cyagura wenda nk'ibihumbi bitanu we yashoboraga kukigura igihumbi cyangwa se cy'atanu, kandi yamara kukigura kuri make gutyo we yajya kukigurisha agakuba gatatu. Ibiciro arabihindagura ibwami, amafaranga atangira kuboneka ari menshi koko. Umwami arabikunda, yari umuntu ukubwira amafaranga ashaka kuguraho icyo kintu uri kumugurisha atitaye ku gaciro kacyo, aho gituruka cyangwa se ibyo gikozemo. Intego ye ya mbere kwari ukunezeza umwami gusa. Icyabaye umwami yaje kunezerwa koko, arishima, ariko abandi bagaragu b'umwami, abandi bacuruzi n'abaciririkanwaga muri ayo masoko yose batangira kwinuba no kwijujutira uwo mu price maker mushya. Uwo mujye n'agaciro mushya ukomeje gutesha agaciro imirimo y'amaboko yabo. Umunsi umwe rero ku manywa y'ihangu, umugabo uturutse kure cyane mu kindi gihugu azana indogobe 500, indogobe 500 zose aje kugurisha ibwami. Hanyuma umwami arazireba aramwenyura, arazireba arazikunda, ati mumpamagarire wa musore wanjye ndamwizeye, aranshakira igiciro cyiza kuri izi ndogobe zose tu byanze bikunze ndazigura. Mu mutima ati icyo nzi cyo ndaje nzegukane zose kandi ntahenzwe. Umusore bamutuma haraza yitegereza za ndogobe 500 zose zitarwaye, zitananutse kandi zidashaje. Umwami ati urabona zikwiriye iki, zikwiriye angahe? Umusore muri we ufite gahunda yo kunezeza umwami gusa nta no gutekereza kabiri, ati izindogobe zose ndabona zikwiriye just one cup of rice, igikombe kimwe cy'umuceri gusa. Kandi ubwo ikinjiye mu marembo y'ibwami byari ihame, nticyari cyemerewe gusohoka. Waza guzi neza ko wanyurwa cyangwa se utanyurwa n'ibiciro by'ibwami, icyo winjiranye mu ntoki utari bugisubizeyo. Umugabo w'indogobe ubwo we yaje atazi ko amazi atakiri ya yandi bwami umujye n'agaciro bamuhinduye, koko igikombe kimwe cy'umuceri barakizana, indogobe 500 zirahasigara zijyanwa mu ifamu hamwe n'izindi nyamaswa zose z'ibwami. Umugabo watereye imisozi agatambika iyindi akarenga ibihugu n'ibihugu bitagira ingano, aje kugurisha indogobe muri Vanres ibwami, asohoka aririmba urwabonye. Agahinda kamaze guhora, nibwo yakurikiranye amakuru ngo amenye aho wa mu price maker wa mbere, wa wundi watangaga ibiciro biri feya, umwe wari inyangamugayo, aramushaka mugeraho mutekerereza uko ibwami byamugendekeye. Umugabo ati mu by'ukuri nabuze icyo gukora, ubuse umugore n'abana banjye nzasubirayo mbabwira ko indogobe 500, indogobe 500 nazigurishije igikombe kimwe cy'umuceri? Uretse nabo nta n'undi wabyizera, ubuse ndagira nte mwo kabyaramwe? Ubundi se nuko bisanzwe bigenda, cyangwa ninge wagize ubwenge buke? Hari izindi katabicamo, hari ubundi buryo bakoresha kugira ngo ugurishe neza ibwami udahenzwe?
wa musaza w'inyangamugayo ati genda uje kwa price maker uriya muje na gaciro w'ibwami mushya umushyira impano nziza nawe uzi neza ko yanezeza umuntu ubundi umusabe ko yagusobanurira gaciro k'igikombe kimwe cy'umuceri imbere y'umwami n'abagaragubi hanyuma nakwemerera uzazumbwire nzaguherekeza tujyaneyo umugabo aragenda bikora neza nkuko yabigiriwe inama ashaka impano nziza nziza koko ayiha wa muje na gaciro wari uri kubica bigacika ibwami wa mu price maker wa muje na gaciro impano arayireba arayishimira ati nabaho nubwa mbere umuntu yantungura muri ubu buryo murakoze cyane umugabo w'indogo bati namwe murakoze gushima ahubwo se ko nenda gusubira mu rugo buri uwabasaba niba bitabagoye dore ko nagurishije indogo bezanje 500 hano igikombe kimwe cy'umuceri gusa niba nta kibazo uwabasaba buriya mbere yuko ngenda cyane ko nzagenda ejo nzasubira muhire ejo mbere yuko ngenda buriya ntimwazansobanurira agaciro k'igikombe kimwe cy'umuceri wenda n'umwama hari n'abagaragube nkabona icyo nzatahambira bazambazaho nashyize indogo be 500 zose naje nikore Price me kugifite ya mpano y'agatangaza mu ntoki ati why not kubera iki hoya se ntacyo bitwaye rwose umwami ndamubwira gushakira umwanya Bukeye koko umugabo bamutumaho inama ibwami iraterana umugabo azazanye na wa muje na gaciro wa mbere umwe wamugiriye inama y'uburyo agomba kubigenza umuje na gaciro ahabwa ijambo mu nteko yose iteranye ibwami intego ye ya mbere yari ukunezeza umwami ariko kuko yaraye ariye ruswa y'umugabo w'indogobe na wakumva amubabaje yabahemutse ati nyiri cyubahiro agaciro k'igikombe kimwe cy'umuceri kangana n'uyu mugi wa Vanderas uyu mugi wose dutuyemo n'ubwami bwawe burimo nabaja n'abagaragu bose akivuga cyo bari muri iyo nama baraseka baratembagara tarika kanakumira koko mu minsi yashize ukiza wavuze ko nta kiguzi cy'ubu bwami nta kiraboneka kugeza ubu bitewe n'uburyo ubu bwami bwubakitse ariko none ngo bwaguranwe igikombe kimwe cy'umuceri iki ni igitangaza Ubwo wa muje na gaciro wa mbere umwe wakoraga ibiciro biri feya umwe utaragiraga uruhande abogamiraho afata ijambo nawe ati nyiri cyubahiro ubushize munsezera mwansezereye ku kazi mumbwira ko nashoboye kuko nangaga kugura cyangwa kugurisha ikintu ku giciro kidakwiye none nagira ngo mbabaze mwaba munyuzwe n'imikorere y'uyu mwansimbuje umwami isoni ziramukora umuje na gaciro ushaka kunezeza bose birangira nta numwe ashimishije nawe ubwe ntiyinezeza inama y'umunsi biragoye gushingira ubuzima bwawe ku munezero w'abandi ishimira uwuriwe bushaka kubawe happiness is a choice ibyishimo ni amahitamo shobora kuba ntazi the right key of success urufunguzo nyarwo rw'iterambere ariko the right key of a failure urufunguzo nyarwo rwo gutsindwa rwo kunanirwa no kugerageza kunezeza rubanda Steve Jobs uyu nyiri uruganda rw'ama Apple rw'aya matelefone za iPhone na laptop ya iPhone ndetse n'ibindi niwe wavuze ngo if you wanna please everyone don't be a leader just sell ice cream niba ushaka kunezeza buri wese wiba umuyobozi ahubwo curuza ice cream uretse kutabasha kunezeza buri wese kabone nubwo wabucuruza ice cream ntabwo wanezeza buri muntu wari we wese ntukababazwe rero no gufata umwanzuro uri buze kubabaza abandi kuko ibyishimo bya mbere ushinzwe ni ibyawe si ibyawe Ndabashimiye gukomeza gukurikira ibiganiro byanjye buri munsi hanyuma hari abantu benshi bajya bambaza icyo nkora mfite free time mfite umwanya ntari ku kazi nateguye inama y'umunsi narangije cyagemba ndi ku relaxinga nta kintu ndi gukora ndi mu rugo mfite umwanya uhagije iyo ntari kureba filme hari ndi cano nkunda gusura hari YouTube cano nigiraho utuntu twinshi uburyo bateka uburyo nk'ubu sinarinzi guteka amasambusa mu buryo bworoshye chapati n'ibindi bintu byinshi hari ibikoresho bya kizungu tuba tudafite mu ngo ariko bakakwigisha ubundi buryo ushobora kuba wateka keke nta furu ufite cyangwa se ibindi bikoresho byifashishwa hari uburyo ushobora kwidefiririza umusatsi wawe utagiye muri salon abantu bafite imisatsi icika bafite imisatsi idakura ibyo byose nabyigiye kuri iyo cano uburyo babigenza uburyo bwo kwambara ku bantu bafite mu nda hanini abantu bananutse uburyo bwo kwifotoza n'utuntu twinshi nigiyeho kuri iyo cano ni cano yitwa Celine Horace
murandasi. Ngiyi uri kwibona uri kubona ko ari utuntu twinshi tugiye dutandukanye. Nawe ushobora kuyisura igihe ufite free time, ufite umwanya, uri mu kazi muri pause, uri mu rugo se utakoze, ufite konje. Nawe ushobora kwigiraho ibintu byinshi ukamukurikira. Yitwa Celine Horace, ukamukurikira ukajya ubasha kuba wabona utuntu twinshi. Kandi subscribe, share, comment niba hari ibyo uri bukunde kuri iyi channel, nawe usangize bagenzi bawe. Mwakoze, reka tuzasubire ku kiganiro cyacu cy'ubutaha. Inama y'umunsi. Nitwa Claudette Nsengimana, mbashimiye mbikuye ku mutima urukundo mwanyeretse uyu mwaka wose w'2020 tumaranye. Mu buryo bumwe cyangwa ubundi mwarankigikiye, Imana ibaho umugisha, kandi nanabasaba gukomeza kuhaba muri 2021 kuko ndacyabakeneye. Nanaboneyeho rero kugusaba wowe utarakora subscribe uyikore, ukande kuri ako kantu k'umutuku kanditseho subscribe cyangwa se sabone mu Gifaransa, ujye ubasha kubona video zanjye mu bambere. Kandi niba hari ikinama y'umunsi kwigishije, nyandikire hasi muri comment. Njye nzisoma kandi nanashimira ibitekerezo byanyu bitandukanye mugenda munyungura. Mbifurije rero umwaka mushya muhire w'2021. Reka tuzasubire ku kiganiro cyacu.